Oye yes, reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mudukurikira. Kuri ya gahunda gusobanura amazina tugeze ku izina Mirene. Ni izina rihabwa abana b'abakobwa. Rifite inkomoko mu gihe burayo ku ijambo Miriam, babishaka gusobanura wakujijwe. Mutagatifu Mirene, tumwizihiza ku itariki 15 z'ukwa 8 buri mwaka. Ibara ryabo ry'amahirwe ni umuhondo, naho umubare wabo w'amahirwe ni 4. Mirene rero uzamusanga ari umuntu ukunda kugira ingamba kandi zihamye. Ikintu yemeje kugiraho nyine aragiharanira paka kigezeho. Uzanamusanga kandi ari umuntu nyine ubuze ibintu byo kubanira neza abandi. Waba umuhemo, waba mwiza cyangwa uko byabimeze kose, ngo buri wese amenye kicira mutwaramo kandi bikagenda neza. Mirene kandi ni umuntu ugerageza kugira ku ntego aba yihaye. Mbese uzamusanga niyo akiri umwana aba ari gutekereza ku cyatuma agira ku rwego ava akarugera ku rundi, kandi akanakora uko ashoboye kugira ngo abashe kugera ku ntego nyine mu mibereho ye ya buri munsi. Yanga ibintu bimuca intege kuko agenda ahora n'imbogamizi nyine ngo agenda acika intege ku bigaragara. Bibaye byiza ngo aba yumva nyine yakwigendera mu nzira iharuye cyangwa se ahantu hatunganije, ibintu by'imbogamizi bimuca intege mu mibereho ye ya buri munsi. Yishimira kugera ku ntego ze, mbese ngo yiyemeje ikintu akakigeraho nabyo, buri kintu yabashije kugeraho abasha kugiserebura no kucyishimira mu buzima bwe buhoraho. Ahora kandi yizeye ko ibyiza byose biri imbere, mbese ngo imbogamizi yahuye nazo ntabwo zimuca intege zo kuba yava mu bintu burundu. Mbese ahora yizeye ko bigishoboka mu gihe cyose akiri muzima. Za ntego yihaye yazigezeho rero ngo yumve intsinzi itabiye bwite ku giti cye. We n'inshuti ze kimwe n'abandi bantu yizera agerageza ko basangira byose afite ngo abari gukora atari kwikora we ku giti cye, ahubwo we n'inshuti ze muri rusange abayumva bagera kuri byinshi kandi bishimishije. Kadusoze dusuza abantu bose bitwa ba Mirene, namwe amamuzi musangiza inkuru bimenye kurushaho. Nubwo izina wifuza gusobanukirwa, bicishe munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubiza kwifashisha ubushakashatsi bwimbitse. Iyi ni Mvano TV, njye nitwa Alphonse, turabashimiye.